Iri ni itangazo ryihutirwa ryasohowe n'ikigo cya RAB, Rwanda Agriculture Board, ikigo gishinzwe ubuhinzi ndetse n'ubworozi. Iki kigo cyavuze ko by'umwihariko kiri kuburira bamwe mu bantu b'abahinzi bahinga umusaruro mwinshi kandi mu karere kabo nta soko bahafite. Bakaba bababwira ko buri muntu wese agomba gushaka isoko mbere y'uko umusaruro we wera, kubera ko ibiri kuba mu karere ka Nyanza ni agahomamunwa. Abantu bose bahinze amashu bari kuyahereza inka kubera kubura isoko. Iri tangazo riravuga ko kuba wahinga atari ikibazo, ahubwo guhinga umusaruro mwinshi uzi neza ko kubona isoko bishobora kuzagorana aricyo kibazo. Ibi ngibi bisa nk'ibintu byabaye mu karere ka Rusizi mu mwaka ushize 2024 mu kwezi kwa 12, aho bahinze umuceri ariko bakabura isoko, ugasanga wose uboreye mu kigega. Ibi ngibi Perezida Paul Kagame yaje atuka ba rwiyemezamirimo ndetse n'abaminisitiri bashinzwe ubukungu bw'igihugu, aho bavuze ko niba umusaruro abaturage bari kuwuhinga babura aho bawushora, bidashobora guteza ikibazo cy'uko bashobora kwanga kongera guhinga. Ibi ngibi akaba ari nacyo kibazo kiri kuba mu karere ka Nyanza, aho abaturage baho babuze aho bashora amashu, ku buryo n'uwo uri kwikubita ngo agurishe rwose nawe uri gusanga nawe umurima w'amashu akiwufite wose. Akaba ariyo mpamvu rero ibi ngibi byabaye ikibazo, aho abaturage bose bari gutemagura amashu yakariwe n'abandi bantu bari mu tundi turere hirya no hino bayabuze, bakayahereza inka, kubera ko ba rwiyemezamirimo baho ndetse n'abashinzwe ubukungu bw'ako karere batigeze babashakira isoko ryo kuba bashoraho ayo mashu, byibuze ngo babashe kuba babona nayo mafaranga make ariko bayabone. RAB rero ikaba yasohoye itangazo riburira abahinzi bose, bababwira ko ikintu cya mbere bagomba gukora ari ugushaka by'umwihariko isoko mbere y'uko bahinga igihingwa, kuko bashobora kugihinga ariko kikazabura isoko, bitewe n'uko hirya no hino mu gihugu hari igihe usanga abantu baho badakunze icyo kiribwa, cyangwa se ugasanga kigomba kuba cyashorwa hirya no hino mu gihugu. Rero ababa bagomba kubifashamo akaba ari abashinzwe gushakira amasoko ibicuruzwa.